muri iyi minsi ya nyuma tugezemo, muri iyi minsi y'ibibazo, muri iyi minsi y'ingorane, muri iyi minsi y'urwango, muri iyi minsi y'ibirwara byanze gukira, muri iyi minsi y'ubukene, muri iyi minsi y'intambara, muri iyi minsi ya politike yanze gushira irimo iratuma abana abantu bapfa umunsi ku wundi, muri iyi minsi y'impanuka aho dubura bacu buri munsi, impanuka zigasimburwa n'izindi mpanuka. Iki nicyo gihe Shalom, shalom. Bene data bakundwa, inshuti z'umusaraba wa Kristo, aho muri hose nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana akomeze kuba kumwe namwe. Kongeye kubahereza ikaze kandi mu kiganiro ku Ijwi ry'Ububyutse kuri Sauti ya Wamsho TV. Kwabari abana natwe igitondo amahoro n'umugoroba kubikeye nuko bwije. Kongeye kubahereza ikaze kubana natwe. Imana y'amahoro nibahereze umugisha. Rero kubana natwe ni by'igiciro kuko tuganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riradufasha. Ijambo ry'Imana riratwubaka. Ijambo ry'Imana ridusubizamo intege. Kandi ijambo ry'Imana na n'ubundi riduhanira gukiranuka. Imana yacu nishimwe. Muri uyu mwanya uri dukurikirana aho uri hose, birashoboka kuba uri muri Afurika, birashoboka kuba uri muri Amerika, birashoboka kuba uri muri Aziya cyangwa se muri Europe ndetse no mu zindi mpande z'isi. Ariko wowe udukurikira uri kumwe natwe kandi uzadukurikira ugakurikira ubutumwa, mbere tuzinjira mu ijambo ry'Imana ry'uyu munsi, icisha bugufi yaho uri nuko dusenga Imana. Imana igira neza, Imana y'amahoro kandi Imana iteye ubwoba. Izina ryawe Data wa twese nirikomeze rihabwe icyubahiro. Turagushimye muri uyu mwanya mubyeyi muzima. Tugushimiye ineza yawe, tugushimiye gukora kwawe, tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye imirimo itangaje wakoze. Wandinze Data wa twese njye na mwene Data, waduhaye umwuka turimo turuguhumeka mwana. Atari uko turi heza kurusha bavuye muri uyu mubiri oya. Atari uko turi indungane kurusha bamajije gutabaruka oya. Ahubwo kubera imigabo n'imigambi ufite ku buzima bwacu bwa none n'ejo hazaza, niyo mpamvu kiturinze izina ryawe ryera rihabwe icyubahiro. Ngaho twereze gukora umurimo wa muri uyu mwanya, kandi ndasenze kugira ngo Data twese weze mwene Data na mushiki wanjye bagiye kunyumviriza muri uyu mwanya, kugira ngo iri jambo haleluya rigira akanya mu mitima y'abazaryumva bose, rizabatere kwera imbuto zikwira bihanye. Reka Data twese rero mwuka waramuziranenge umwarimu umwigisha aboneka ahantu atuyobore kandi ategeke, kandi Data twese adushoboze mu byo turakora byose. Reka iri jambo haleluya turarisengeye kugira ngo risohoze icyo ritumye mu izina rya Yesu, kandi abazaryumva bose bazafashwe naryo. Reka utangire natwe kandi uzarangizanye natwe, byose bikore mu bwo yashimwe nuko ntacunaniwe. Mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu tusabira koze. Amen. Shalom, shalom bene Data. Ndabizi aho muri hose abakunzi ba Sauti ya Wamsho TV muradukunda, natwe turabakunda. Twongeje kubahereza ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi wa none. Imana y'amahoro ibeze, ibatunganye kandi ibahereze umugisha. Imana ibagire neza. Uyu mwanya tugiye kuganira amagambo aboneka mu rwandiko rwa mbere umukozi w'Imana Paul yandikiye Abatesalonike. Mu rwandiko rwa mbere umukozi w'Imana Paul yandikiye Abatesalonike, ibice bitanu ndasoma ku murongo wa 17 n'uwa 18. Haleluya. Reka rero tuze gusoma mu izina rya Yesu. Urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abatesalonike, ibice bitanu ndasoma umurongo wa 17 n'uwa 18. Aho niho tugiye kuganira muri uyu mwanya. Imana yacu nishimwe. Haravuze ngo musenge ubudasiba, mu bibaho byose muhore mushima, kuko ari iby'Imana ibashakaho muri Yesu Kristo. Amen.
umurongo wa 17 ngo musenge ubudasiba. Mwene data mukundwa rukumburikirana, wowe turi kumwe muri uyu mwanya, tugiye kuganira amagambo ari kuvuga ngo impamvu dukwiriye gusenga. Haleluya. Ijambo tugiye kuvuga none kuvuga ngo impamvu dukwiriye gusenga. Tugiye kureba impamvu dukwiriye gusenga. Kuki umukozi w'Imana Paul yashishikariziye itorero ry'Imana, yashishikarize abanyetesaloniki ababwiye ngo musenge ubudasiba. Haleluya. Nuko yarazi imbaraga ziboneka mu gusenga, nuko yarazi ibanga ryo gusenga, nuko yarazi icyiza kiri mu masengesho, nuko yarazi inyungu nanone iboneka mu gusenga. Imana yacu nishimwe. Rero muri uyu mwanya nje nawe reka dusuzumire hamwe turebe ni iyihe nyungu iboneka mu masengesho. Rero ngubwire ngo gusenga ni umwuka w'ubuzima mu mibereho y'umuntu. Gusenga ni ibyo kurya, gusenga ni ibyo kunywa, gusenga nibwo buzima. Haleluya. Gusenga nibwo buzima mu mibereho y'umwana w'umuntu. Nimba umuntu physically mu mubiri atashobora kubaho atarya, atashobora kubaho atanywa, haleluya, niko mu buryo bw'umwuka, niko mu buryo bw'umwuka iyo tuba tutariho, iyo tudafite gusenga tuba tutariho. Ubuzima budafite gusenga ntabwo buba buriho kandi. Imana yacu nishimwe. Muri uyu mwanya rero tugiye kureba ngo inyungu zo gusenga ni izihe. Kuki Paul yabwiye abanyetesalonike ngo musenge ubudasiba? Yamubwire ijambo gusenga. Haleluya. Ijambo gusenga riboneka inshuro 375 muri Bibiliya. Sone ngo ni ijambo ry'urufatiro, ni ijambo rikomeye. Ijambo gusenga riboneka inshuro 375 mu byanditswe byera ayo Bibiliya. Haleluya. Kuki riboneka izi inshuro zose? Nuko ari urufatiro. Iyo dusuzumye ibyanditswe byera ku bakunzi ba Bibiliya, ku nshuti z'ibyanditswe byera bayisoma bakayisesengura, dusanga muri Bibiliya uhereye ku itangiriro ukageza ku byahishuwe dusangamo amasengesho 650. Amasengesho 650 tuyasanga mu byanditswe byera. Kuki? Bibiliya ivuga ku masengesho gagera kuri 650. Nuko amasengesho ari intwaro, nuko amasengesho ari insinzi, nuko amasengesho hari icyo yamariraga bico gihe. Haleluya. Imana yacu nihabwe ikuzo, Imana yacu nihabwe icyubahiro bene data. Iyo dusuzumye ibyanditswe byera kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe, dusanga ibisubizo by'amasengesho bigera kuri 450. Ibisubizo by'amasengesho mu byanditswe byera ni 450. Bisobanuye ngo bene data batubanjirije. Haleluya. Bashiki bacu batubanjirije. Imana nishimwe. Inshuti n'abavandimwe abakozi b'Imana batubanjirije muri uyu murimo w'iyobokamana barasenze kandi babona ibisubizo. Tubona ibisubizo 450 muri Bibiliya. Iyo tugarutse mu isezerano risha, umwami wacu Yesu ari we watangije itorero, ari we, haleluya, watubereye intsinzi, ari we warangije byose ku musaraba akaduha gucungurwa, akatugira abo turi uyu munsi. Yari ari umwana w'Imana kandi ari Imana. Amen. Ariko kuko gusenga bifite umumaro, kuko gusenga ari bwo buzima, mu gihe yari ari muri ministere, mu gihe yari ari mu murimo muri iyi si, dusanga yarasenze inshuro 25. Imana yacu nishimwe. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Umukozi w'Imana Paul uretse aha gusa mu Batesalonike ho yabwiye Abatesalonike ngo musenge ubudasiba, ahubwo mu bitabo bye byose byo yanditse bigera muri 13, ndetse n'ikindi gikekwa ko yacyanditse cya 14, dusanga Paul yaravuze gusenga inshuro 41. Bisobanuye ngo ibyo byose cyatse kukumenyesha ko byabayeho kuko ijambo gusenga byabayeho kubera amasengesho ari urufatiro, byabayeho kubera amasengesho ari bwo buzima,
byabayeho gukora amasengesho ari ya ngombwa. Imana yacu nishimwe. None ni izihe mpamvu dukwiriye gusenga? Ni izihe mpamvu kubera iki nje nawe dukwiriye kuba abanyamasengesho? Ngira ngo wabyemera cyabura se tubyemere, ariko ndagira ngo nkubwire, haleluya, ndagira ngo utangarize muri uyu mwanya. Imana nishimwe. Ndagira ngo utangarize inkuru nziza, nkubwire ko amasengesho ari bwo buzima. Ubuzima butarimo gusenga buba bupfuye mu buryo bw'umwuka. Ubuzima butarimo gusenga no kwiriza ubusa buba burimo agatotsi, ntabwo buba bwuzuye. Haba harimo kurwara bwaki, kandi iyo habonetsemo kurwara bwaki, ikiba gisigaye ni uko hashobora gukurikirwa n'urupfu. Imana nishimwe. Imana nidufashe kubitahura, Imana nidufashe kubyumva no kubisobanukirwa. Haleluya. Ariko ndagira ngo ubwire muri uyu mwanya impamvu, ngiye kuvuga ku mpamvu zimwe zituma dukwiriye gusenga. Hari impamvu abatubanjirije basenze, hari impamvu abatubanjirije babaye abanyamasengesho, hari impamvu umwami Yesu yasenze kabone nubwo yari umwana w'Imana kandi ari Imana. Hari impamvu abakozi b'Imana nka Paulo basenze. Hari impamvu intumwa, haleluya, mu gihe zabanye na Yesu zabaye mu masengesho. Hari impamvu natwe dukwiriye gusenga. Hari impamvu natwe abakozi b'Imana dukwiriye gufata icyo gihe, haleluya, abizera Kristo dukwiriye gufata icyo gihe cyo gusenga. Impamvu ya mbere ikwiriye gutuma dusenga, iyo dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yesaya ibice 43 umurongo wa 21 kugeza kuri 22, dusangamo impamvu ya mbere ikwiriye gutuma tuba abanyamasengesho. Impamvu ya mbere dukwiriye gusenga ni ukugira ngo twerekane ishimwe ry'Imana. Haleluya. Dukwiriye gusenga. Ni inshingano yawe, ni inshingano yanje gusenga kugira ngo twerekane ishimwe ry'Imana. Mu gusenga nimwo twerekana ishimwe ry'Imana. Hari amasengesho y'ingeri 9 nzagavugaho ubutaha, ariko ngira ngubwira ngo muri zo types, muri zo ngeri 9 z'amasengesho atandukanye, harimo no kuba gusenga biduhuza n'Imana, harimo no kuba gusenga bituma dusabana n'Imana. Haleluya. Harimo no gusenga kuba bituma tunezeza Imana. So ni inshingano yawe, ni inshingano yanje, kuko dukwiriye kuba abantu basenga, dukwiriye kuba abanyamasengesho kugira ngo twerekane ishimwe ry'Imana. Amen. Amen. Mbese hari mu bihe byawe waba ugira ibihe byo gusenga kugira ngo ubone akanya ko kwerekana ishimwe ry'Imana, ko kuvuga imirimo Imana itangaje yakoze, no kuba ugihumeka uyu mwuka w'abazima mu gihe abandi bishwe na corona, mu gihe abandi bishwe n'uburwayi, mu gihe abandi batakiriho, mu gihe abandi bahuye n'ibibazo bikomeye. Haleluya. Ariko kuba ukiriho, kuba ugihise umwuka w'abazima, si uko wakiranutse, oya, si uko wabaye inyangamugayo, oya, si uko wabaye umuziranenge, oya, si uko wabaye mwiza, oya, ni imbabazi z'Imana, kuko hari icyo Imana igushakaho, kuko hari icyo Imana igukeneyeho. Haleluya. Kubera iyo mpamvu ukwiriye gusenga. Imana ntihabwa icyubahiro. Kubera iyo mpamvu ukwiriye gusenga, kugira ngo binyure mu masengesho werekane ishimwe ry'Imana yaguhamagaye. Amen. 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 Impamvu ya kabiri, hariya twasomye mu Batesalonike ba mbere ibice 5:17, baravuze ngo musenge ubudasiba. Ni Imana yo mu ijuru yabivuze, ni ijambo ryavuye mu ijuru, ni ijambo ryavuye ku Usumba byose. Imana yo mu ijuru ivuga ijambo, irihumekera mu mukozi w'Imana Paulo, araryandika k'igikoresho, ariko Imana niyo yavuze, Imana niyo yategetse. Haleluya. Ngo dusenge ubudasiba. Kumbe dukwiriye gusenga, dukwiriye kuba abantu basenga, kuko ari itegeko ry'Imana. Amen. Iyo dusenze
tuba twubashe itegeko ry'Imana, kuko Imana yaravuze ngo dusenge ubudasiba. Iyo tudasenze duba dusuzuguye itegeko ry'Imana. Imana yacu ntihabwa ikuzo, Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Haleluya. Iyo dusenze ndavuze ngo tuba twubashe itegeko ry'Imana, kuko gusenga ni itegeko ry'Imana. Kandi iyo tudasenze tuba dusuzuguye itegeko ry'Isumba byose. Kubera iyo mpamvu dukwiriye kuba abantu basenga, kuko ni itegeko ry'Imana. Impamvu ya gatatu, Zaburi 33, 32, ndetse na Daniel 9:13 kugeza ku 14, dusanga indi mpamvu ya gatatu ikwiriye gutuma tuba abanyamasengesho. Iyi mpamvu ya gatatu ni iyihe? Ni uko dukwiriye gusenga kugira ngo twirinde ibibi. Binyure mu masengesho nimwo tuvuganira n'Imana tugasaba imbabazi. Binyure mu masengesho nimwo tubona akanya ko kwiyeza no kwitunganya. Haleluya. Rero dukwiriye kuba abantu basenga kugira ngo binyure mu gusenga twitandukanye n'ibibi. Binyure mu gusenga tubaho ubuzima bwera, tubaho ubuzima bwejejwe, kuko n'uwaduhamagaye n'uwera. Petero ya mbere 1:15 aravuze ngo kuko bahamagaye ruwera. Haleluya. Ariko namwe mubabera mu ngeso zanyu zose. Mbese waba ugira akanya ko gusenga kugira ngo ubone akanya ko kwiyeza imbere y'Imana? Waba ufata ibihe binini byo kuba mu masengesho kugira ngo ubone akanya ko kwiyeza no kwitunganye, ubeho mu mibereho yejejwe mu gihe waguhamagaye nayo yaba yera? Ni ikibazo ugishakira igisubizo. Impamvu ya kane ikwiriye gutuma tubonye amasengesho, mu masengesho nimwo twakirira impano zitandukanye z'umwuka. Imana nishimwe. Gitubisanga mu gitabo cya Daniel ibice 9:3. Gitabo cy'ubuhanuzi cya Daniel ibice 9:3 dusanga binyure mu gusenga nimwo twakira impano z'umwuka wera. Haleluya. Binyure mu gusenga nimwo tumenye gukora kw'Imana. Imana igaragara ivugana natwe binyure mu gusenga. Tubona Imana n'amaso, tuyikoraho mu buryo bw'umwuka binyure mu gusenga. Haleluya. Tubona ibisubizo, tukabona ibimenyetso, Imana ikatubwira ibiriho n'ibizabaho binyure mu gusenga. Imana nishimwe. Mbese mwene data mukundwa kunyumviriza, waba ugira ibihe byo gusenga ugamije kugira ngo wakire impano z'umwuka wera, ugamije kugira ngo Imana iguhishurire ibiriho n'ibizabaho, ugamije kugira ngo Imana iguhiyerekwa yo kumenya icyo ukwiriye gukora n'uko ukwiriye kugenda. Ndibuka umukozi w'Imana Nehemiya yafashe ibihe byo gusenga bikomeye, mu bihe bikomeye byo yararimo byo kuba ku murimo w'Imana. Daniel yafashe igihe cyo gusenga gikomeye, yasengaga 3 mu munsi, amadirisha ya Yerusalemu afunguye, ndetse bimukurizamo gutererwa katika pango la simba, yani mu rwobo rw'intare. Ariko kubera gusenga ntabwo zamuriye zaramutumbiye. Imana nishimwe. Imana nishimwe kandi Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Muri Nehemiya tubonaho abakozi b'Imana, umukozi w'Imana Ezra yafashe ubwoko bw'Imana abajana ku mugezi ya Hava. Bibiliya tugira ngo bari bagiye ku mugezi wa Hava bajanywe n'ikintu kimwe kugira ngo bayoboze Imana inzira ibatunganiye bona abana babo. Se ni kanga ufata ibihe byo gusenga ugamije kugira ngo uyoboze Imana inzira, ubaze Imana iherezo ry'ubuzima bwawe, ubaze Imana iherezo ry'ibibazo uhanganye nabyo, ubaze Imana iby'ibi bihe turimo, ubaze Imana ejo hazaza uko hazaba hameze. Gusenga no ubuzima. Mu by'ukuri iyi mpamvu ya kane itweretse ko gusenga dukwiriye gusenga, kuko mu gusenga nimwo twongeza kubona ihishurirwa ndetse tukakira impano z'umwuka wera. Mpamvu ya gatanu, dukwiriye gusenga kuko dufite umurimo ukomeye wo gukora. Nimba ari igihe cyo gusenga ni iki ngiki, bakozi b'Imana mubyuke muve mu bitotsi. Niyo mpamvu Yesu agenda abigishwa be, igihe cyo gupfa cye cyegereje, igihe cyo kubambwa cye cyegereje, nuko ajyana n'abigishwa be hariya i Getsemani
Bibiliya tubwira ngo yayicumye imbere ya gato yagiye gusenga, asiga abigishwa nabo ku ruhande. Agarutse mu kanya asanga basinziriye. Arababwira ngo mbese ntabwo mushoboye kwihangana n'akanya na gatoya? Ariko arababwira ngo muhaguruke, haleluya, musenge mutaja mu mosha. Nimba ari igihe cyo gusenga ni iki ngiki kimwe mwene data. Nimba ari igihe cyo gusenga mushiki wanje uri kunyumviriza ni iki ngiki. Niba ari igihe cyo guhaguruka tukava mu bitotsi tugasenga ni iki ngiki. Impanuka ni nyinshi, dukwiriye gusenga tukayoboza Imana inzira. Ibinyabiziga tunyonga, aho tunyura, ibyo dukora, uko tubayeho, uko bukeye ntibwira, tukabaza Imana. Nubwo idakika yawe nubwo idakika yanje yaba yageze ugatabaruka, tukazagira iherezo ryiza. Haleluya. Gusenga ikintu cyo gihe bakozi b'Imana ni igihe gikomeye. Kino gihe turimo ni igihe cyo gusaba imbaraga ziruta izindi mbaraga. Ni igihe cyo kuyoboza Imana inzira ikatubwira ibyo dukwiriye gukora naho dukwiriye kunyura. Aho usanga abantu bari kwambara ubusa ukabona ari ibisanzwe. Kera twabonaga bambaye ubusa tukabita abasazi, ariko uyu munsi abitwa ko ari bazima, abitwa ko ari abanyabwenge, abitwa ko bazi indimi, abita ko bakenze, bari kwambara ubusa kumugaragara izuba riri kuva. Satani arimo ari gukora muri iyi minsi. Satani arimo yarahagurutse muri iyi minsi. Satani arimo ari gukora ubuheruka, kuko twebwe turacyabona igihe ko kiriho. Twebwe turacyabona isi ariho iryoshe. Twebwe turacyabona ko ibihe iki ari cyo gihe cyo kuja mu raha, cyo kwinezeza, cyo kurya kuri isi no kwinezererwa. Ariko Satani we arabona aho ibihe bigeze. Satani we arabona iki gihe gishize, kandi igihe kigiye kumushirana bikamugiraho ingaruka. Rero arakora ubuheruka. We n'ingabo ze, we n'abadayimoni be barakora ubuheruka, bagamije kugira ngo batubutse ijuru, bagamije kugira ngo tuzagire iherezo ribi. Niyo mpamvu uri kubona ibyo utigeze kubonaho. Niyo mpamvu uri kubona ibyo bita amajambere bitarigeze kubonekaho. Niyo mpamvu abagore uyu munsi bifashe uko batifataga. Niyo mpamvu abagabo batifashe uko batifataga. Niyo mpamvu abana b'abakobwa, abasore, abana batoya ubu ngubu bahindutse. Urabona barabaye abandi babyita amajambere, ariko ni ugukora kwa Satani, ni uburyarya bwa Satani. Satani arimo ari gukora mu nzira z'amayoberane. Haleluya. Ndagira ngo ubwire niba ari igihe cyo gusenga iki. Haleluya. Iki nicyo gihe dukwiriye kuva mu bitotsi by'umwuka tugahaguruka tugasenga. Tugahaguruka tugasenga. Mana yishimwe, Mana yacu nidushoze, Mana yacu niduhe imbaraga. Gusenga, gusenga, gusenga mwene data. Gusenga, gusenga, gusenga nibwo buzima. Impamvu ya gatanu twari turi kureba ko dukwiriye gusenga kubera uyu murimo twahawe gukora, kuko ntawe woroshe. Urafite challenge, ufite imbogamizi nyinshi. Satani ari gukora ubuheruka, ariko tudafite gusenga ntabwo twabishobora. Tudafite gusenga tuzakora mu mubiri. Tudafite gusenga tuzaririmba mu mubiri, tuzabwiririza mu mubiri. Iyo tuzakora byose tugaragara ngo turi abakozi b'Imana, turi abakristo, turi abizera, tuzabikora mu mubiri ariko atari mu mwuka. Kandi niba dukoreye mu mubiri, Imana izaba iri kure yacu, kuko Imana ni iki? Ni umwuka, kuko twabonye ubushize. Imana yacu ni ishimwe. Impamvu ya gatandatu, iyo dusoma igitabo cya Matayo 7 umurongo wa 7, musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko usabye wese ahabwa, nukomanga ku rugi rute akingurirwa. Dukwiriye gusenga, kuko iki ni cyo gihe cyo gusaba ibyo dukeneye. Hari ibyinshi dukeneye Imana idukorere. Kubera iyo mpamvu dukwiriye gufata ibyo byo gusenga, kuko hari ibikenewe muri iyi minsi bitari iby'umubiri. Hari ibikenewe muri iyi minsi bitari byo kwinezeza. Hari ibikenewe muri iyi minsi bitari byo guhazira n'iryacu ry'amaso n'irari ry'umubiri. Hari ibikenewe muri iyi minsi mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Hari ibikenewe mu buryo bw'umwuka dukwiriye gusengera. Duhaguruke. Ni bangahe basuye inyuma? Ni bangahe batakiza Imana? Kandi ni bangahe bakora ibyo bishakiye muri iyi minsi? Ni bangahe muri iyi minsi batakitaye ku murimo w'Imana? Ni bangahe muri iyi minsi bamaje kwandavura? Ni bangahe muri iyi minsi bamayije kwifata uko bitari? Ni bangahe muri iyi minsi bamayije kuva mu byizerwa?
ni bangahe muri iyi minsi bamashije kwibagirwa amasezerano? Dukwiriye gufata ibihe byo gusenga, kuko hari byinshi dukwiriye gusengera Imana yacu ishimwe. Impamvu ya karindwi, Yesu yabwiye abigishwa be ngo muhaguruke musenge muri Matayo 26:26 ngo mutaje mu mosha. Amosha tuzengurutse ni menshi. Amafaranga na amosha ndabona yarabere benshi kigeragezo. Amaso yashize benshi mu mosha ndabona yarabere benshi kigeragezo. Imirimo abantu bakora yabaye amosha yashize benshi mu mugozi. Ibi tuzengurutse aho tunyura, aho dukorera, ibaze ushobora kuba uri ku kazi ukiri gukorana n'umuntu wambaye ubusa mudahuje igitsina, gusa ayo samosha. Nta gusenga wakwisanga izo wakoreye zose zanyuze iyo ngiyo. Ibaze kuryamye wakoreye amafaranga warusha watutubikanye, haba mu gicuku kumva rukwita ku rugi ngo zana amafaranga. Umuntu mutazikoranye wewe waratutubikanye, wareba nawe ukanahasiga n'ubuzima. Ayo nta mosha tuzengurutse mwene data. Abagore benshi bashaka gufata ijambo mu mago ngo babe bakontorora abagabo. Kubera iyo mpamvu bagore barimo baragenda barashaka inzira zo guhereza abagabo kugira ngo baceceke, babe remote, yani bakore cyo baje berekeza bashaka kuberekeza ariyo bareba, bakore cyo bashaka gukora. Ayo nta mosha. Iyi si iraryoshe, ifite ibyo kurya biryoshye, ifite ibyo kunywa biryoshye, ifite imyambaro ibereye amaso, ariko itarimo kunezeza Imana, itarimo guhesha Imana yacu icubahiro. Ibyo byose nta mosha bituzengurutse. Dusenge tutaje mu mosha, nitubonye amasengesho, umwuka Imana yacu izavuganira natwe ahiherereye. Umwuka warazatuganiriza, tubwire uko dukwiriye kwifata, uko dukwiriye kugenda, atubwire ibyo Imana yanga n'ibyo ikunda. Ibyo twakora byose tubikore mu mugambi w'Imana. Imana nishimwe. Ariko kubera benshi muri imisoro bamaze kuva mu masezerano bakora ibyo bishakiye, Imana ntabwo ikifite uruhare mu buzima bwabo. Barimo barakora ibyo bishakiye byo kunezeza irari ry'amaso, irari ry'umubiri, ariko kunezeza Data wa twese bitakiri muri bo. Kubera iki? Nta bihe byo bafite byo kubana n'Imana. Haguruka, va mu bitotsi. Igihe wasinziriye kirahagije. Iyi niyo saa yawe, iyi niyo saa yawe mushiki wanje, iyi niyo saa yawe mwene data, yo kuba ari inzira ya kera aho yari iri, ukaba ari inzira ya kera aho yari iri, ukongeza ugahaguruka gukora imirimo nk'iya mbere. Nibwo butumwa bw'umwuka, nibwo butumwa bw'ijuru ryahaye itorero rya Efeso. Ravuga ngo nuko ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukora imirimo nk'iya mbere, ariko nutabikora nzaza aho uri nguri igitereko kitabaza haco nutihana. Yamubwira mwene data, wari umunyamasengesho ukomeye ariko wabivuyemo. Wari uri umukozi w'Imana ukomeye wabivuyemo. Wari uri umurindi ukomeye wabivuyemo. Wari uri umunyembano ukomeye wabivuyemo. Wafashaga benshi wabivuyemo. Wakoraga umurimo w'Imana igitondo amanywa n'umugoroba wabivuyemo. Urimo urinezeza, urimo uripodo, urimo urigira uko Imana itakuremeye. Hagarara kigabo, ongeza uhaguruke, uve mu bitotsi, ubarize inzira ya kera aho yari iri. Wongeze wakire Kristo mu buzima bwawe. Wongeze mu by'ukuri ushaka iyo nzira uyigarukemo, ukorera Imana. Uhagarara kigabo, haleluya. Imana izakugirira neza, Imana izaguha amahoro, Imana izaguhumuriza, Imana izaguhindura icyaremwe gisha. Kandi nubwo isaha yawe nubwo isaha yanjye yagera, tuzagira iherezo ryiza, tuzabane n'umwami wacu uzira herezo. Umuririmbye ngo nihe abizera bazaja kuba, ngo muri iyi si ndaho tuzakirira. Nkubwira ngo nta hantu ibibazo bitaba, ariko binyure mu gusenga umurimo tuzaneshereza, binyure mu gusenga umurimo tuzahagarara kigabo, binyure mu gusenga umwo nta handi. Haleluya. Binyure mu gusenga aho niho imbaraga ziri, aho niho ibanga ryo kunesha riri. Imana yacu nihabwe icubahiro. Impamvu ya 8, dukwiriye gusenga kugira ngo tuzabone ubwami bw'Imana. Kuko mu gusenga nimwe tuyoboreza Imana inzira. Kuko twabibonye mu gitabo cya Ezra 8:21, aho abakozi b'Imana bafashe ubwoko bw'Imana bakabujyana ku mugezi Yahava, bagamije kugira ngo bayoboze inzira batunganiye bo n'abana babo. Mu gusenga
aho niho dushobora kubona ubwami ndetse tukayiboneza Imana inzira. Muri iyi minsi ya nyuma tugezemo, muri iyi minsi y'ibibazo, muri iyi minsi y'ingorane, muri iyi minsi y'urwango, muri iyi minsi y'ibirwara byanze gukira, muri iyi minsi y'ubukene, muri iyi minsi y'intambara, muri iyi minsi ya politike yanze gushira, irimo iratuma abana abantu bapfa umunsi ku wundi, muri iyi minsi y'impanuka aho duhura bacu buri munsi, impanuka zigasimburwa n'izindi mpanuka. Iki ni cyo gihe cyo gusenga, iki ni cyo gihe cyo gusenga tukayoboza Imana inzira. Imana yacu nishimwe. Impamvu turarangiriza mwene data uri kunyumviriza, dukwiriye gusenga kugira ngo twambikwe imbaraga. Byakozwe n'intumwa igice cya 1:8 haravuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, muzaba abagabo bo kumpamiriza hose i Yerusalemu, i Yudeya, hirya no hino kugeza ku mpera y'isi. Biramubwira uri kunyumviriza, wewe wa mukozi uri kunyumviriza, mwene data dufatanyije muri urugendo kujya mu ijuru kunyumviriza, hatari ugusenga birakomeye muri iyi nzira. Iyi nzira twahisemo, iyi nzira twibereyemo, uru rugendo turimo tutarasoza. Haleluya. Hatari ugusenga birakomeye kuzarusoza amahoro, ariko binyuriye mu gusenga umurimo tuonera imbaraga. Binyuriye mu gusenga kuko amasengesho ari bwo buzima. Nituba turushe mu rugendo amasengesho azaduhembura. Haleluya. Binyuriye mu gusenga nituba tugize inyota tuguye umwuma. Haleluya. Amasengesho azaduhembura, amasengesho azadusubizamo imbaraga, amasengesho haleluya azaduhereza, azadukura ku rugero rumwe atugeze ku rundi. Abayuda nimba ari ukunesha nta kindi cyatumye banesha ni ugusenga. Abakozi b'Imana batubangirije, Dawidi aje kurwana n'igihangange Goliyati, nta kindi cyatumye anesha n'amasengesho. Mwene data mukungu kunyumviriza, ngira ngo usabe kugira ngo ube umunyamasengesho, ufate ibihe byo gusenga. Mbese mu cyumweru usengamo kangahe? Mbese mu munsi usengamo kangahe? Mbese mu kwezi usengamo kangahe? Mbese mu mwaka usengamo kangahe? Ijambo ry'Imana ngo dusenge ubudasiba, bisobanuye ngo ni buri dakika, buri saa, buri dakika dukwiriye kuba abantu barangwa no gusenga, tube mu buzima bw'amasengesho ndetse no kwiriza ubusa. Imana yacu nishimwe. Ndi kurangiza, hari ijambo abungereza bise prayer. Gusenga mu cyongereza muri mu gifutifuti baryise prayer. Iyi prayer mu basobanuzi bagiye kwisesengura berekana ko P ni praising cyangwa se n'ugushima. Mu yandi magambo, iyo uri mu masengesho uba uri gushimisha Imana kuko uba wubashye itegeko ryayo nk'uko twabibonye. Abasesenguzi bavuye kuri praising ariyo P ihagaze mu mwanya gwa P, baja kuri R cyangwa re, bisobanuye role, ni inshingano. Gusenga kuko ari itegeko ry'Imana, R ihagaze muri role, role ni inshingano yawe gusenga, ni inshingano yanje gusenga, ni inshingano yacu kuba abanyamasengesho. Kumbe bisobanuye ngo iyo tudasenze tuba tudashikije inshingano yacu twahamagariwe n'Umwana. Hakurikiyeho A cyangwa se A, ni activity cyangwa se ni active cyangwa se n'ubwira, n'ugushira mu bikorwa, n'ugukora, n'umurava, n'umurava mu yandi magambo. Bisobanuye ngo mu gushima Imana turi kumwe k'inshingano yacu active tubikorane umurava. Why cyangwa se ye ni yourself, wowe ubwawe, nje ubwanje. Wowe ubwawe ukwiriye kuba umunyamasengesho, nta wundi ubanje kureberaho. Utarebeye ngo mbese pastor katatangaje amasengesho, utarebeye ngo mwarimu katatangaje amasengesho, utarebeye ngo mbese chef de chorale katatangaje amasengesho, utarebeye ngo dirija wa chorale kuki atatubwiye ngo dusenge, ahubwo yourself, wowe ubwawe, myself, nje ubwanje, kuko ari lo, kuko ari inshingano ukwiriye kubikora, kuko
kuko ni inshingano, kuko ni itegeko, ni inshingano wahawe. Rero ukwiye kubikora ubwawe, ubwanje, nta muntu urebeyeho, nta muntu ndebeyeho. Imana yacu nihabwe icubahiro. Hariho cyangwa se ni exemplar, ni example, ni umufano, ni urugero. Mu yandi magambo, gusenga, iyo turi mu masengesho tuba tubaye urugero rwiza, haleluya, mu murimo w'Imana. Tuba tubaye urugero rwiza kubizera, tuba tubaye urugero rwiza ku bataramenya Kristo, tuba tubaye urugero rwiza rw'ubutumwa bwiza twahawe. Imana nihabwe icubahiro. Ni reconciliation cyangwa se ni ukwiyunga. Reconciliation cyangwa se reconciliation, yani kwiyunga. Kuvuga ngo iyo turi mu gikorwa cy'amasengesho tuba turi kwiyunga n'Imana. Yeremiya 33:3, Bibiliya nayo iravuga ngo tabaza nzagutabara nkwereke ibiruhije utashobora kumenya binyuriye mu gusenga. Iyo niyo telefone iduhuza hamwe n'Imana. Icyo ni ikiraro, uwo ni umuhuza uduhuza n'Imana, bigatuma dusabana n'Imana, bigatuma twiyunga n'Imana, tukabwira Imana ibyo ibitubabaje, tukabwira Imana ibitugoye. Imana nayo ikongeza ikavugana natwe, haleluya. Imana nayo ikongeza ikatwongorera, Imana ikongeza ikatubwira amabanga, Imana ikongeza ikatubwira ibizabaho. Imana nihabwe icubahiro. Gusenga, iyo uri mu gusenga uba uri muri conciliation, uba uri mu gikorwa cyo kwiyunga n'Imana no kwiyunga na bene so. Niba uri gusengera abataramenya Imana uba wiyunze nabo. Niba uri gusengera abarwayi uba wiyunze n'abarwayi. Niba uri gusengera conciliation uba uri mu gikorwa cyo kwiyunga n'Imana ndetse no kwiyunga n'abari gusengera. Mwene data mukundwa, twari turi kuvugana ku masengesho n'inyungu yo gusenga. Twabonye inyungu zigera muri 9. Inyungu ya mbere dukwiye gusenga ni kugira ngo twerekane ishimwe ry'Imana. Inyungu ya kabiri twabonye ko dukwiriye kubikora tukaba abanyasengesho kuko ari itegeko ry'Imana. Inyungu ya gatatu ni kugira ngo twirinde ibibi, haleluya, no kugira ngo twiyeze, nitwirinda bizatuma tubabera. Impamvu ya kane ni inzira Imana yaduhaye kugira ngo twakire impano z'Umwuka Wera. Impamvu ya gatanu ni uko dufite umurimo ukomeye dukwiriye gusengera, n'ibihe bikomeye nka bino dukwiriye gusengera. Impamvu ya gatandatu ni uko hari ibikenewe byo gusabira n'abo gusabira. Impamvu ya karindwi ni ukugira ngo tutaja mu mosha, kuko ibituzengurutse, ibigeragezo na mosha bituzengurutse, bigira mu gusenga niho tutajaje mu mosha. Impamvu ya 8 ni ukugira kugira ngo tubone ubwami bw'Imana ndetse no kugira ngo Imana tuyiyoboze inzira. Kandi impamvu ya 9 turangirijeho ni ukugira ngo twambikwe imbaraga mu by'ukuri muri urugendo tuzarusoza amahoro. Kandi tubonye insobanuro ya prayer cyangwa se amasengesho nuko ari ugushima, ni inshingano, ni wowe ubwawe kureka kubikora wowe ubwawe ukabikorera intangarugero. Nanone kandi icyo gikorwa kikakunga hamwe n'Imana. Reka Imana iguhereze umugisha, reka Imana igufashe kandi iguhe kubisobanukirwa, kandi iguhe kuba umunyamasengesho. Niba warasubiye inyuma ongeza wari inzira kera aho yariri, wakire Kristo mu buzima bwawe. Niba utarakira umwami Yesu kubera umwami n'umukiza, umwakire nta kabuza uzabona ijuru. Imana iguhe umugisha kandi igushoboze. Naho ubutaha kuri Sauti ya Wamisho TV mwari kumwe n'umukozi w'Imana Jean de Dieu Munyambabazi, umushumba w'itoro rya United Awakening Baptist Church, North Carolina. Shalom.